Amahoro y'Imana abe muri mwe mwese mukunda ibiganiro bya kuri Ronda Sport Channel. Ndizera ko mumeze neza aho muri hose mu bice bitandukanye by'igihugu, haba iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo ndetse we n'umujyi wa Kigali n'amajyaruguru. Namwe muri amahoro abari mu bihugu bitandukanye byo ku mugabane wa Afurika, abari ku mugabane wa Aziya, Amerika y'Epfo n'iya ruguru ndetse we na Oceania n'umugabane w'Uburayi, mwese amahoro namwe ndabifurije. Hanyuma abamaze gukora subscribe kuri uyu muyoboro wa Ronda Sport Channel, ndabashimira cyane rwose. Mukomeze ariko mubane nanjye mu buryo butandukanye, inkuru zibagereho muzifungure, muzumve, muzirebe, muzisharinge, mukore like, mushyiraho n'ibitekerezo byanyu. Namwe batarakora subscribe bikaba nkuko mukwande kuri ako kazogera, kugira ngo namwe inkuru zijye zibageraho zihuse, muzisharinge, mukore like, mushyiraho n'ibitekerezo. Kuko muri iki cyumweru ndatekereza ko bw'amakuru ari menshi, ni menshi agenda avugwa ku mukino ukomeye dutegereje w'umunsi wa karindwi wa shampiyona y'u Rwanda Premier League, ugomba kuba hagati y'ikipe ya APR na Rayon Sport. Ntabwo rero amakuru avugwa umunsi ku wundi yakagombye kubacika, kuko ndatekereza ko namwe mukurikije uko mwagiye mubona ari amakipe yanyu, baba bareyo, baba baperi ndetse n'abandi muvuga muti natwe tuzajya tujya kurebera uko uwo muriro uzaba uri kwaka, nubwo wenda twaba tutayafana, ariko mukavuga muti nanjye icyo kirori nticyancika, nubwo by'umupira ntabizi, ariko iyo bigeze kuri aperi, iyo bigeze kuri Rayon Sport, ndaseruka nkajya kureba icyo kirori kibaga cyane mu mwaka. Ubwo rero navuga ni nawe kubitubangura kugira ngo amakuru avuga muri ayo makipe ntagucike, ujye uyamenyera ku gihe. Ubwo rero ni umukino navuga nk'uko nari mbivuze utegerejwe, ni derby ifite umwihariko uyu mwaka, ni derby igiye kuba amakipe yombi umuntu ayanyuzamo ijisho akabona hari ukuntu ahagaze kutari kwiza mu bijyanye n'abakinnyi, mu bijyanye ndetse n'abatoza. Ibyo byose iyo derby igiye kuba ubona buri kipe harimo icyo nakwita ibihanga. Ariko burya nanone akamakipe nk'ayo ntikiburira, hari igihe ikipe runaka babyita kwijajara, ikareba uburyo ki yiyungunganya, ukabona ikoze ibyo utatekerezaga. Ni umukino ugiye kuba abayobozi b'ayo makipe yombi navuga ngo bafite ikintu cy'igitutu cyo kuba amakipe yabo hari ukuntu ahagaze, nubwo wenda igitutu kitari ku rwego rumwe, kuko APR imaze kunganya imikino 2 mu mikino 3 iheruka, Rayon Sport 3 ikaba iheruka imaze kwitsinda. Byumvikana ko mu by'ukuri wavuga ko ikipe ya APR ariyo ifite icyo gitutu kiri hejuru. Ariko nanone iyo Rayon Sport nayo icyo gitutu iragifite, kuko urareba mu mukino uheruka nubwo wari w'igikombe cy'amahoro, Rayon Sport yarasuzuguwe cyane, itsindwa ibitego 2-0 na APR. Gusa mu imikino ya shampiyona yo iheruka yose barayinganyije ubusa ku busa. Ari nacyo kintu abantu bavuga bati aya makipe nta gisusurutsa ba nyirayo, asigaye akina muri shampiyona ibintu by'imibare, ibintu byo gucungacungana, nta spectacle, nta kirori, nta tuntu tw'udukoryo dushimisha abafana. Bati rwose iyi derby isigaye yarataye umwimerere, isigaye yarabishye cyane muri shampiyona. Abantu nabo bakabisesengura batyo. Nubwo mvuze igitutu kuri Rayon Sport, kuri APR Pluto na Rayon Sport, mu by'ukuri nayo iragifite. Tade yaravuga ati ndi gucungana nuko natsinda nibuze iyo derby, iyi ishema ryanjye cyangwa se n'igikundiro cyanjye kikazamuka mu bakunzi ba Rayon Sport, dore ko hari abatamfitiye icyizere bitewe n'ihangana riri muri ubwo buyobozi bwa Rayon Sport, yaba Tadeyo, yaba na Muvunyi, yaba na ba Prosper muri komite nyobozi ya association. Uko guhangana kurimo, kandi na Tadeyo muri uko guhangana hari ibyo abareyo batamwishimiraho, bavuga bati nawe hari amakosa ufite, ntabwo ushobora gukorana n'abandi. Ari byinshi nabyo uwo Tadeyo nawe abareba batamwishimiyeho. Ariko kuba aheruka iyo mikino 3 Rayon Sport iheruka kwitsinda, aramutse acinyeho na derby, kandi Rayon Sport iheruka gutsinda APR, ntekereza kumenya nta n'uwakongera kujurira, nta n'uwakongera gutekereza ibyo kuvuga ngo Tadeyo naveho. Umenye bavuga bati gumaho manda yawe irangize, twabibonye ahubwo bakubangamiraga ni bariya, nabo ba Muvunyi, nabo ba Prosper. Umenya bareyo bahita babigizayo, bahita bakubura bakabashyira ku ruhande.
Tadeyo akayobora rwose bavuga bati nta mpungenge, yobora ibintu byawe biri ku murongo. Ntekereza ko ari nacyo ahubwo bamushumbusha. Ubwo rero icyo gitutu kiriho. Igitutu kandi kikaba ku mutoza w'ikipe ya APR, umutoza nyine umaze kunganyije iyo mikino 2 muri 3 iheruka, mu buryo abakunzi b'ikipe ya APR badatekereza, ndetse bamwe barakomeje no kuririmba bati nta mutoza dufite, nubwo ubuyobozi bukimutsimbarayeho. Ariko ntekereza ko aramutse atsinzwe na Rayon Sport, sinzi noneho havugwa ibindi, nubwo amasezerano ye tutayasomye. Ariko nanone amakipe akomeye uretse APR, ndavuga ya handi, iyo umutoza atsinzwe derby kandi n'ubundi yaherukaga kwitwara nabi mu yindi mikino yaherukaga, keretse wenda wari waratsinze yindi ugatsindwa iyo derby. Ariko iyo watsinzwe imikino yaherukaga hanyuma ukaza ukaruhaho derby nayo bakagutsinda, ubundi umutoza baramuhambiriza bagashaka undi kuko ntacyo bumubitsemo. Ubwo rero icyo ni igitutu kiri kuri APR gikomeye cyane no ku mutoza wayo. Haruna Feruzi we ntekereza ko atari kinini, kuko yakubwira ategese ko ndi umutoza wungirije murandenganya. Naho naramabuye niba naratsinze imikino 3 heruka, uyu nguyu ukabunaniye murandenganya. We nta gitutu kinini kimuriho, ahubwo nanone ukibaza utese aramutse yigaraguye akagaragura APR, iyi Rayon Sport iri muri gahunda yo gushaka umutoza mushya, yo yaba ikimushatse cyangwa nayo yavuga itatu uyu nguyu ni wewe umutoza ugaraguye APR aheruka gutsinda imikino 3 ishize kandi akaba afite lisanse ibimwemerera, turashya twarura iki tujya gushaka umutoza wundi unaduhenze. Iyo byose ni imibare. Ariko kandi aya makipe yombi nkuko nabikomojeho mu kibuga akaba afite icyo nakwita ibihanga, afite abakinnyi bayo batandukanye bagiye bagira ibibazo by'imvune, bamwe bakaba bari koroherwa, reka ndeke kuvuga ngo barakize, bari koroherwa. Ariko ikipe zikavuga ziti twebwe aba bakinnyi bacu nubwo batarakira neza, bamwe bakavuga bati nimukubite mubangura mubazane muzane izo ntwaro zacu tuzikinishe. Kugeza ubu ngubu amakuru mfite ansumira angeraho mpereye ku ruhande rwa Rayon Sport, baravuga bati uko byagenda kose Fonganya nubwo agitangira imyitozo, nubwo akikira imvune, icyumweru cyashize akaba aragiye akora imyitozo, bati n'ubu ngubu ni mumukoreshe hananure yo muri mu muvane mu buryo bw'igitaraganya, mumuzane mu kibuga biri aho ngaho, intwaro yacu turayikeneye. Amakuru angeraho arambwira ko yaba abatoza bari kubyifuza, yaba ubuyobozi nabwo iyo influence icyo gitutu kiri kubugeraho. Ubwo birumvikana n'abafana bamwe na bamwe bati ni mumuzane. Ariko nanone abaganga bo bakavuga bati nyabuneka musigeho rwose, musigeho uyu mukinnyi mwihutisha, hato ejo atazagira icyo nakwita indi fracture iri ouverte, ataza kugira indi mvune ikomeye, cyangwa se yewe n'indi wenda idakomeye ariko yamumaza nk'uko kwezi mu hanze y'ikibuga, bitewe nuko imitsi itarakomera. Bati mwabaye muretse. Hari igihe rero abaganga bajya barushwa imbaraga n'ubuyobozi ndetse n'abatoza, cyane cyane ariko muri bihugu byacu bya Afurika, bakumva nk'umukinnyi nk'uko ukomeye ngo yagarutse mu myitozo, badatindiganyije bakavuga bati ni mu murohemo ikizaba tuzanywa umuti, cyane cyane nk'iyo derby. Ese mwebwe murabona igihe hari iki cyo kuba Fonganya bavuga ngo uramugarura? Ese abareyo mufite icyo gitutu cyo kuvuga ngo nagaruke mu buryo bwihutirwa abaganga bataratanga feve? Icyo nicyo kwibaza. Namwe musesengura mukurikije uko mwumva amakuru tuyababwira yatangiye iyo myitozo. Ese mwebwe mutekereza ko igihe cyaba ari iki cyo kuba bamuzanamo? Ese namwe mwemeranya ko ni mu gihe umuganga ataratanga uruhushya abayobozi bafata icyemezo cyo kuzana umukinnyi? Ubwo turasesengura, namwe murahari. Bamwe baravuga bati Fonganya nazi niba yarakize, nashaka wenda iminota 10 bayimuhe, bati ntawamenya. Bareba ukuntu wenda mu myitozo ari kugira gutya agasukumiramo ibitego, bati nyamara no mu mukino yakina. Ariko burya abanyarwandakazi, iyo umukinnyi
ari mu myitozo ni imyitozo, ariko iyo bigeze mu mukino ni wundi ni ibindi. None se mu myitozo nyine ko abakinnyi bagenzi be bakinana bashobora kumununira ntibagire icyo bamukoraho mu gihe bari gukina bavuga bati nyaboneka imari yacu tutayikubaganya, wagize ngo yageze mu kibuga abo bakrema baruboneka banunira ko ari ugukubita babangura. Ubwo rero kandi nawe intensite y'umukino, ritime y'umukino ntago ariyo y'imyitozo ngo uvuge ngo ubwo namujyanye mu myitozo ngo agakora bino ngo nimujyana no mu mukino ngo azakora biriya. Biratandukanye, imyitozo n'umukino nyirizina biratandukanye. Amakuru ndetse bamwe bakanavuga baterega bati na Sumani rwose twamucomekamo, ariko Sumani we waho nibukira ntiyari yagatangiye imyitozo, we baravuga bati kabiri najyaza ku ikipe ubundi ajya muri gym, ariko kuvuga ngo imyitozo ifunguye keretse niba bahita bamurambikamo. Ariko nawe nyine ni ngibyo byose, ibaze nawe umuntu bateganyaga ko azagaruka mu kwezi kwa 12 bakifuza ko bamugarura mu kwezi kwa 11 mu ntangiriro zabo. Aho naho nabyo ni ikibazo cy'ubuyobozi, iyo ni pressure iri ku buyobozi. Ibyiza nuko mwareka abakinnyi nyaboneka rwose bakabanza bagakira. Icyo gitutu ni iki ko ushobora kubagarura bataranakira neza bakavunikiramo kandi n'umukino ukabutsindwa. Murarwana n'iki mwabihoreye bakabanza bakivuza bagakina imikino yindi ko nayikenewe. Kwa 3 yo kuri APR, ariko nanjye vuga ngo birasa nanjye rwose reka nere kwivugisha, yego na 3 yose, ariko uri muri Rayon Sport ukaba watsibuye APR, burya hari ukuntu ba wiyumva kimwe nuko uwo muri APR nawe yatsibuye Rayon, hari ukuntu aba yiyumva atatarasa. Ariko nanone hari akantu k'agatandukaniro, ariko nanone ntibikuraho ko ugomba kujya gupfupfunyura abakinnyi bari baravunitse ahantu bari bakiri kwivuza neza, bavuga batereka tubanze tore mitende dushyire fitness tumere neza ngo bazane ngo nuko ugiye gukina na APR ngo kubera ko ari bo bakomeye. Reka rero dutegereze turebe ese bari bubashyiremo koko icyo cyemezo kiri bufatwe cyangwa bari bukomeze bumvire inama z'abaganga. Aho ni ku ruhande rwa Rayon Sport. Ku ruhande rw'ikipe ya APR rero nabo bafite ikibazo cy'abakinnyi. Murabizi ko bafite Dao Memel, uwowe nta uhari completely, bakaba baragaruye Mamadou Si ndetse na Dauda Yusuf. Ababo bari bazima, cyari ikibazo cy'imyitwarire mibi, barababariye nyine mu buryo bw'igitaraganya. Ariko bakagira undi mugabo witwa Djibril Ouattara, ari nawe nyenyeri iheruka kumurika kuri iyo derby yo mu gikombe cy'amahoro, aho yitatuye akabatsibura igitego cya mbere muri iyo derby. Gilbert akabatsibura icya kabiri, ariko niwe wari wafunguye derby atsinda igitego kitaherukaga, kuko nkuko nababwiye muri shampiyona imikino iheruka yindi bari banganyije mu gikombe cy'amahoro. APR ibona gutsinda ibitego 2-0, igitego cya mbere cyatsinzwe na Djibril Ouattara. Uyu nawe murabizi ko amaze igihe arwaye, ndetse arwaye mu bihaha, afite amazi mu bihaha. Mukaba mubizi ko bamuvuye yaba i Kanombe bakagaragaza ko ngo akize nta kibazo gifite, akikoza n'iraba muri Maroc cyangwa se Casablanca bitewe n'aho ibitaro byamukurikiranye biherereye, nabo ngo bagasanga ari tayari. Uyu mukinnyi rero nawe yavuze ko ngo akumbuye mu APR rwose, ariko nanone bakavuga bati nubwo bavuga ko yakize ariko nabo bisaba ko bamugendesha gahoro. Ubwo rero nubwo bari baravuze ko ngo bakameza ko zatangira imyitozo ku itariki 10, ariko hari abandi bavuga bati ni mu murohemo hakiri kare mu mutangiza imyitozo nta wamenya. Bati dukurikije umusaruro turi kubona, nibuze Djibril Ouattara ni ushitura akabona igitego, ariko nanone wareba icyo gihe amaze, ese yakoze imyitozo cyangwa yagumije nyine muri ibyo byo kwivuza. Uramushyiramo se, ntushobora kumushyiramo nanone ukabihura, wenda hakaba hari akantu gatoya abaganga batari bareba neza, cyangwa se niyo recuperation itaraba neza, ukongera ukaba wamuzurira, cyangwa se yaza bwabugwayi bwakongera bukazamuka. Nawe ni nkuko kose igitutu kikwiye kuba gikeya, akaza mu gihe cyateganyijwe n'abaganga. Nkatekereza ko wenda keretse niba abaganga batanze faveur ngo nawe yakora imyitozo, ariko nawe kumuzana mu buryo bw'igitaraganya ngo nuko ari derby, nabyo kwaba ari ukwibeshya cyane. Ni mumuzane mu gihe cyanyacyo cyateganyijwe n'abaganga, nawe akomeza kine.
niba Rayon Sport yari kuzabatsinda n'ubundi ashobora kuzaba hari nabwo ikabatsinda. Niba muzayitsinda byose birashoboka ko mwana yitsinda adahari, ariko umukinnyi akabanza akivuza. Yego koko muramukumbuye nawe arabakumbuye, mwaramumisinze, ariko nanone akaba yagira gute abanza akagira gute agakira. Reka rero tubirebe muri iyi minsi isigaye mike, turebe dukurikirane tumenye ducengere igitoroshi tukimurike hirya muri ayo makipe, tugisesekeyo turebe koko niba aba bakinnyi ku mpande zombi aya makipe ashobora kubagarura mu buryo bw'igitaraganya. Ikindi rero kibazo aho kikiri na n'ubu hari kwibaza ngo derby barayihande mu misifurire, barayihande kuwikunda Samuel. Abaperi bavuga ati ushobora kuba wahengama. Barayihande ko Ishimwe Cyucyuri ari mu bihano, barayihande ko Celestinos akemangwa, barayihande ko Rurisa Patience akemangwa. Ubwo n'abaperi uruhande rumwe ruba rumukemanga n'urundi rushobora kuba rwamwemera. Barayihande ko Twagira Umukiza Abdul abariyo nabo bamukemanga, barayihande mwoka byaramo. Nta cyamakipe ari dekarara we n'avuzi yabahanda avuga ati nyaboneka birakwiye ko muduha umusifuzi uyu n'uyu mpuzamahanga cyangwa se gutya na gutya. Umenya hari mu mitekerereze y'abayobozi bo mu Rwanda b'amakipe bitarazamo, nko muri Tanzania bavuga bati abasifuzi imbere mu gihugu baratwiba nimudushakire uwo hanze. Ariko mu Banyarwanda hamwe n'izo polemique zimaze igihe urareba uwo bari buyikabukire ukamubura, ariko ubwo reka tubitegereze nabyo tubihe igihe turebe icyo Ferwafa ndetse na Rwanda Premier League bazakora kuri iyi derby itegerejwe kuri uyu wa gatandatu. Ubwo rero namwe mukomeze mutegereze munakurikirane ayo makuru kuri Onda Sport Channel, amashya yose azajya aboneka tuzajya tubagezaho cyane cyane kuri iyi derby ndetse n'indi mikino itegerejwe ku munsi wa 7 wa shampiyona. Murakoze cyane, mukomeze kubana nanjye kuri Onda Sport Channel. Bye bye, ciao ciao.